Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakozi ba radiyo inkingi ndabasuhuje. Turacyari muri cya gihe cyo kunama. Muzi ko ishyaka FDI inkingi ryakomeje gukora ibiganiro muri iki gihe. Iki kiganiro turiho ni icya kane. Kuri mugoroba ndi kumwe na Placide Kayumba, vice perezida wa FDI inkingi, ndi kumwe na Gloria Wishema Nsengiyumva uri mu Buholandi, ndi kumwe na Marie Jose ufite amahoro uri hano mu Bubiligi, nkaba kumwe na Fidel Kabera niwe secrétaire général w'ishyaka FDI inkingi, na Nsanzimana Eugene nawe uri hakurya hariya mu Bubiligi. Ndabasuhuje rero mwese. Mukabere cyane. Rero turimo turasoza ibi biganiro, tugeze ku bwiyunge, kuko nyuma y'amahano yabaye mu Rwanda abantu baricanye bitagira urugero. Ndagira ngo turebe, tugomba kwiyunga kuko abantu bakoze amakosa bose. Reka turebe ko twakwiyunga. Placide, FDI inkingi nk'ishyaka, ubwiyunge burute? Urakoze cyane Gaspard. Kuri icyo kibazo uko iyi shyaka ryacu ribona ubwiyunge, ariko mbere gatoya wenda nakwibutsa n'ibindi biganiro twagize kugira ngo tuze kumvikana neza uko ibintu tubikurikiranya mu ishyaka ryacu FDI inkingi. Twatangiye ku itariki ya 7 twibuka abazize jenoside yakorewe abatutsi. Navuga nyamukuru abatutsi bazize nyine ubwoko bwabo. Tuza gukurikizaho ku ya 13 kwibuka abandi baguye muri iyo jenoside yakorewe abatutsi, ariko wenda bazira amasura yabo, bazira yuko bashatse mu batutsi, bazira yuko bari biswe ibyitso nk'abanyapolitike nabo etc. Donc twibutse n'izindi nzirakarengane zaguye muri ariya marorerwa ariyo jenoside yakorewe abatutsi. Tubaharira umunsi wabo ku munsi wa 13 z'ukwa kane. Kuri 22 z'ukwa kane twibutse inzirakarengane zazize ubwicanyi bwibasiye ubwoko bw'abahutu ariyo jenoside yakorewe abahutu. Tuhitamo iyo tariki kubera ibintu bimwe na bimwe, navuga nka bibiri nyamukuru. Isenywa ry'inkambi yari impunzi z'abahutu ahitwa Ikibeho, aho ni muri Nyaruguru, ku ya 22 z'ukwa kane 1995. Nyuma nabwo Ikasese ku itariki imwe muri 1996 niba ntibeshye, nabwo hicwa impunzi z'abahutu muri Kongo, nazo zibasiwe zizira ubwoko bwazo bw'abahutu. Ubwo tutavuze n'abahutu b'abakongore bo mu bwoko bw'abanyekongo, donc kavukire, nabo babiguyemo muri aya matariki, ariko byagiye binakomeza na nyuma y'ayo matariki. Ubu rero uyu munsi tugeze aho dusa naho dusoza icyunamo. Abo bose twunamiye uyu munsi turashaka kuganira ku bijyanye n'ubumwe n'ubwiyunge. Aha rero navugiraho ko FDI inkingi nk'uko mubyumva ntabwo ivanga ibintu, ntabwo iyo yifuza kuvuga ngo twibuke abazize amarorerwa yakorewe mu Rwanda cyangwa yakorewe abanyarwanda. Oya, tureba amarorerwa yakozwe n'uwo yakorewe, tukamuha umwanya we, tukamwunamira, tukamufata mu mugongo, ndetse n'abasigaye abarokotse n'abandi byaba byaragizeho ingaruka, nabo tukababa hafi. Niko ishyaka ryacu rikora. Donc buri muntu wese tumuha umwanya we n'icyubahiro cye bitewe n'ibyo yazize muri ubu bwicanyi. Gaspard, ndabona uri kutuvugisha ari kuri Placide, naguciye mu ijambo. urashaka kubaza, ubundi FDI n'amashyaka bafatanyije mwajyaga mugira umunsi wo kwibuka, tugasoma misa hamwe, umunsi wo kwibuka abantu bose. Icyo gitekerezo ni ukubera wenda corona yagikomye mu nkokora? Harimo impamvu nyinshi na corona irimo n'ibyo. Nubwo mvuze ko duha buri muntu wese umwanya we n'icyubahiro cye, ntabwo bitubuza kuba twajya mu bikorwa byibuka abantu bose hamwe nk'abanyarwanda.
ariko twibutsa yuko buri wese agomba n'umwanya we wubashywe. Icyo gikorwa rero uyu mwaka nticyakorwa kubera impamvu za korona virusi yatugumishije mu rugo, ariko nkeka ko no mu minsi iri imbere wenda tuzagira igihe cyo kwibuka twese hamwe nk'abafatanyabikorwa mu cyiswe P5, tujya dukorana ibyo ngibyo byo kwibuka, ariko ntabwo ubu ngubu twabifatire gahunda zihamye. Voilà. Ubwo rero nkomereje ku kuntu twebwe tubona ubumwe, Gaspard yavuze ubumwe n'ubwiyunge, ariko harimo n'ikintu twise ukuri. Nuko ni ukuri, ubumwe n'ubwiyunge. Ibyo bintu bikaba ari ngombwa cyane kugira ngo twongere twubake u Rwanda. Muri ibi byo kwibuka ntabwo tuba twibuka kugira ngo dutoneke abantu cyangwa duhore tubibutsa akababaro kabo. Twibuka tugira ngo twubake ababiburiyemo abantu babo, ababirokotse n'abandi byaba byaragizeho ingaruka bose. Tukibuka tugira ngo twubake umuryango nyarwanda wongere umwe wiyunge, usenyere umugozi umwe. Ubu rero kuri uyu munsi nyine nicyo gikorwa dufite cyo kuganira ku kuri. Dusanga ukuri ari ngombwa cyane kugira ngo abantu biyubake, biyunge. Ku butabera nabwo ni ngombwa cyane, noneho no kugira ibiganiro kugira ngo twubake bwa bumwe bwacu bw'abanyarwanda, ariko buri wese yabanje kwiyubaka ku giti cye. Ibyo ni ngombwa cyane. FDI inkingi ibishyiramo ingufu kugira ngo tuzashobore kugera ku bumwe, ubwiyunge buhamye. Murakoze cyane. Urakoze Placide Kayumba kuri ibyo tugejejeho. Urangije uvuga ko hagomba kuba ukuri, hagomba kuba ubutabera, hagomba ubwiyunge, hagomba ubumwe. Ukuri koko ndumva ari ikintu gikomeye cyane, kuko nicyo kizatuma haba ubwiyunge, kuko nta kuri nta bwiyunge bwahaba. Marie Jose, ukuri mu bwiyunge urabivuga ute? Gaspard, urakoze cyane. Nibyo koko ukuri ni intambwe ya mbere mu bwiyunge. Ukuri ni ikintu cya mbere cya ngombwa abantu bagomba kuzirikana kandi bakakigenderaho, kubera ko iyo ukuri kubuze ni ukuvuga ko n'ibindi bikurikiyeho bitagenda neza. Uko kuri rero wagira uti ese kuri kuje gute, kunyura mu zihe nzira? Icya mbere navuga ni uko buri muntu wese agomba kwakira ibyamubayeho kandi koko akabitangaza mu kuri. Amateka yacu tukayavuga mu kuri, ntayo tugobetse, ntacyo twongeyeho cyangwa ngo tugabanyureho. Bivuze ngo buri munyarwanda akwiye kwiyakira, kwakira ibyamubayeho kugira ngo abashe kubitangaza kandi abitangaze uko byagenda. Nyuma yo kwiyakira rero hazaho kwakira amateka y'abandi, kumva abandi, ukumva nabo amateka banyuzemo ukayakira, ariko byose bigendeye mu kuri. Kuko niba aza kukubwira amateka atariyo, ukumva hari aho binyuranya n'ibyo wabonye, bizagorana kugira ngo wongere ubizere. Ariyo mpamvu nabo bagomba kuvugisha ukuri, ariko nawe ukasabwa kwicara ukabumva, ukakira n'amateka yawe. Noneho muko kwakira amateka yaho niho hazamo ikintu nakwita empathy, mbese kubana nabo, kubagirira impuhwe, kwishyira mu mwanya wundi. Uvuze? Ndakubwira ni ukwishyira mu mwanya wundi. Yego, kwishyira mu mwanya wabo, ukabumva, ukabakira, ndetse ukabafasha gutera intambwe. Kuko akenshi umuntu wagiriyeho ikintu kibi biragoye kugira ngo yegere abandi bantu kuko aba yumva batamwumva. Ariko niba umweretse ko ushobora kumwumva kandi koko ibyo yanyuzemo bikubabaje nk'umuntu, biramworohera kugira ngo akwifungureho, maze ubwo bwiyunge buboneke. Muri uko rero kumwegera, ni ngombwa ko mwembi murebera hamwe imva n'imvano y'ibyateye ayo mateka mabi mwanyuzemo. Mukareba muti se ibi bintu byaturutse hehe, byavuye he, twabigizemo uruhare ki, ni iki twakora kugira ngo tubyirinde ntibizongere kubaho ubundi. Ariko Marie Jose, ndashaka kubaza, ukuri ni ikintu gikomeye cyane muri kiganiro turimo.
buri muntu mu Rwanda mu banyarwanda umubajije usanga afite ukuri kwe, bizagenda bite kugira ngo duhuze uko kuri? ntabwo buri muntu wese afite ukuri. Gaspard, iyo urebye mu mateka agenda avugwa, hari abantu bafite ubuhanga cyane mu kugoreka amateka. Niyo mpamvu twasaba buri munyarwanda, buri muntu ku giti cye gukorera mu kuri, kugira ukuri mu byo avuga, atarengereye kandi nanone mbese atagiye munsi y'ukuri. Amateka avugwe uko yabaye, ibintu bivugwe uko byabaye, kugira ngo n'abasaba imbabazi koko basabe imbabazi z'ukuri z'ibyabaye. Ukuri ni ikintu cya ngombwa kandi nicyo kizatuma abantu bagira icyerekezo koko gihamye cyo kuva mu bibi bajya mu byiza. Kuko iyo ukuri kubuze, ukwizerana kurabura, ukumvana kurabura, kwihanganirana birabura, mbese usanga ibintu byose byajemo akavuyo. Niyo mpamvu dukwiye kurangwa n'ukuri nk'abanyarwanda kugira ngo dutere intambwe koko ihamye igana ku bwiyunge. Urakoze Marie José. Vice Perezida wa FDI inkingi yabivuze, hari ukuri, hari niko kwa ngombwa mu bwiyunge, urabishumangiye, ariko hari yavuze n'ubutabera. Ubutabera nacyo ni ikintu gikomeye cyane. Eugene Sanzimana, uragira ngo numve icyo ubivugaho? Urakoze nyakubahwa Gaspard. Nibyo koko ntago ushobora kuvuga ubutabera, ntago ushobora kuvuga ukuri, uvuga ubwiyunge, ibyo byose ngo uzabigeraho mu banyarwanda utanyuze mu butabera. Ubutabera nabwo usanga ari ikintu cy'inkingi ya mwamba gikenewe n'abantu bose, ndetse harimo no kubwizanya ukuri. Ubutabera rero ni iki? Usanga ubutabera ni nk'intekerezo se cyangwa icyo nakwita filozofi ishinzwe gushyira ku munzani ibitekerezo cyangwa se imyitwarire y'abantu ukoresheje amategeko. Mu butabera rero niho hazamo nka polisi ishinzwe kuba yagenzura ubwo butabera se cyangwa kuba ishinzwe kuba yagenzura imyitwarire y'abantu, nibwo hazamo amapizo, ni naho hazamo n'abacungagereza, nabo ntago wabasiga. Mu by'ukuri rero ibyo bintu byose usanga icyo biba bigamije ari ukugira ngo abantu babashe kubanaho neza. Ishyaka ryacu rero nk'ishyaka rishyira mu gaciro FDI inkingi, ryo ryatekereje ko kugira ngo habeho ubutabera hagomba kubanza ibiganiro. Ibiganiro ngira ngo mu cyo FDI ishyira imbere ikintu bita dialogue interrwanda hautement inclusive, cyangwa se ibiganiro bizahuza abanyarwanda bose bakicara bakaba bahagurukana imyanzuro runaka igamije kuba yatuma habaho sosiyete nziza y'ahazaza. Mw'ibyo biganiro rero FDI inkingi ivuga yuko biramutse ibyo byose bibayeho neza, ivuga ko abantu bose bagizweho ibibazo mu Rwanda bashobora kuzahabwa indishyi z'akababaro, kandi hatitawe ngo uyava ahangaha, uwagizweho wese ibyago byose, kuko ibyago ntago bigira ubwoko, ntibigira akarere, mbese usanga abantu bose bagizweho ibibazo n'amahano yagwiriye u Rwanda. FDI inkingi iteganya kuzagerageza kubaha indishyi kandi ku buryo bungana, itarobanuye. Mw'ibyo ngibyo rero FDI inkingi yo itekereza ko itazigera ishyigikira ubucamanza bubogamye, yo ikavuga ko izatanga ubucamanza butabogamye, ndetse ikazashyira imbere kubabarirana. Sinzi niba kugira ngo byumve neza, hari ijambo bita amnesty, uburyo abantu bicara bakaba bababarirana se cyangwa umwe akumva undi, bityo bose bakabasha gushyira mu gaciro, bakaba bababarirana. FDI inkingi rero nayo ni uwo murongo. Ariko yajya kure Eugene, hari ibintu bya gacaca, sinzi niba uri bugereho. Buriya bucamanza muri biriya bintu byabaye mu Rwanda, amahano turavuga, gacaca usanga isa naho yabogamye. Yego n'ubucamanza avuga ko ari ubucamanza, ariko ntabwo avuga ko ari ubucamanza nyabwo. Mu by'ukuri urakoze nyakubahwa Gaspard. Ibintu by'ubutabera mu Rwanda usanga uburyo FDI ibyumvamo usanga ntabwo ari uburyo bwo guhana. Noneho rero iyo uvuze ku bintu by'inkiko gacaca cyangwa se ubundi butabera busanzwe
bwarabaye mu Rwanda, usanga uko inkiko gacaca aho zarengereye, aho kuba uguhana ahubwo bikaba bikazamo nka munyumvishirize, bigakoreshwa nk'intwaro cyangwa iturufu ya politike yo kugira ngo ubashe kwikuraho umuntu wese mutumva kimwe ibintu se, cyangwa uwo wumva ujija yuko ashobora kuba ari nk'igitutsi imbere yawe, ukagenda ukamuhimbira. Nkeka ko gacaca yakoresheje mu buryo butari bwiza. Mu by'ukuri rero FDI inkingi yo uburyo ibona nka gacaca uko yari iri, nkeka yuko uko yari iri mu bitaro cyangwa mu myandikire cyari ikintu cyiza cyane, ariko iyo kiza gukoreshwa neza. Niyo mpamvu rero FDI inkingi ivuga iti mu by'ukuri ubutabera ntabwo ari uguhana gusa, ahubwo ni ugushaka ubutabera butekerejweho, butegura ubwiyunge, mbese butegura kirima nziza, atari ukuvuga ngo uhite ugenda ufate ngo buri muntu wese ugende abantu bose ushyire mu buroko, uyu yaravuze, uyu yarakoze, uyu yagenjeje gutya na gutya na gutya. Donc usanga FDI inkingi yo ibigezeho irabitekereza cyane kandi ikabiha umurongo ufatika ku kijyanye n'ubutabera. Nkeka ko FDI inkingi itasigaye inyuma. Mu by'ukuri rero njye numva ari icyo ngicyo nakubwira. Urakoze. Urakoze. Ubutabera kuko FDI inkingi irimo irateganya kuzakoresha ubundi butabera, rero niwe ni kubivuga. Ntago navuga ko ari ubundi butabera izakoresha, ahubwo izagerageza kunonosora ibyari bihari kugira ngo bibashe kugera ku rwego buri muntu wese yifuza, umuntu wese afitemo uruhare nk'abagenerwabikorwa. Ni ukuvuga ngo bidakoreshwa mu nyungu za politike, ahubwo bigamije kubaka sosiyete y'ahazaza. Urakoze. Gaspari, nanujije mugenzi wanjye kugira ngo muzuze gakeya. FDI buriya n'ikintu yimiriza imbere nuko yakivuze gakeya, ariko ndagira ngo ngishimangire, ni uko ubutabera twe tutabona ko ari uguhana, ahubwo no guhanura. Ni ukugira ngo abantu bongere biyubake, bongere baba abantu. Umuntu ukamukura mu bunyamaswa yagize akora ububi, ukamugarura ibumuntu. Noneho na ba bandi bakorewe ibyo byaha bakababarirana, bakagira aha ngaha tukanashimangira cyane yuko niyo umuntu mubabariye, burya ntabwo biba bivuze yuko atahanwe. Kwemera icyaha burya nibwo butabera bwa mbere. Kugira ngo umuntu yemere yuko yakoze icyaha, ni uko deja icyo gihe aba akoze intambwe igana mu butabera. Wa muntu yagikoreye burya atangiye umutima we uba utangiye kujya mu gitereko, avuga ati byibura yemeye yuko yamemukiye. Icyo gihe noneho rero FDI ikitekereza ni ugutanga urubuga rwo kugira ngo abanyarwanda ubwabo bashobore kwihitiramo uburyo ubwo butabera tuzabwubaka twese hamwe, nta wirengagiza yuko ugomba kutubera intambwe ituganisha mu kongera kubaka umuryango nyarwanda. Ari byo yavugaga ati ntabwo ari uguhana kugira ngo wumvishe umuntu, ahubwo ni ukugira ngo twiyubake nk'abanyarwanda. Murakoze, ntabwo nagira ngo nongere. Urakoze Placide kuba wongeyeho ibyo bisobanuro. Nyuma rero y'ukuri ubutabera byose bizajya bijyana ku bwiyunge. Gloria, niwe utaravuga, ndagira ngo tubwire kuri kiriya kibazo cy'ubwiyunge. Urakoze Gaspari ko muno mwanya wo kuvuga ku bwiyunge. Nk'uko bagenzi banjye Marie Jose na Eugene bamaze kubikomozaho, ntabwo ushobora kugira ubwiyunge mutaravuze ukuri, mutaragize n'ubutabera. Tukaba rero ikintu cya mbere twagombye kwibaza ari ese umunyarwanda ubwiyunge ubundi bwarashobotse cyangwa se bwaratangiye. Tukaba tubona bwatangiye wenda ku gice kimwe cyangwa ku bantu bamwe batari benshi, kubera ko ukuri ntabwo kwari kwashoboka mu Rwanda kose. Ukuri kose ntikwari kwashoboka, haracyarimo ibinyoma byinshi, haracyarimo amateka agobetse, n'ubutabera kandi ntabwo ari abantu bose bari babuhabwa cyangwa ngo bagire n'uburenganzira bwo kubuhabwa cyangwa kubwaka. Ibyo rero bikaba bidindiza ubwiyunge abanyarwanda bagombye gushobora kugira ngo rero ubwiyunge bushoboke. Ni uko hari ubwiyunge bw'umuntu ku giti cye nk'umuturage aho atuye, kwiyungana n'umuturanyi we na bagenzi be,
ariko hari n'ubwiyunge leta igomba kugiramo uruhare. Mu bwiyunge bw'umuturage ku giti cye, ukumva niba afite nk'umuturanyi wenda wamugeretseho ibintu bidashingiye ku kuri, ntago babasha kwiyunga kubera ko kwa kuri ntikwari kwasohoka, kwa kuri ntikwari kwabemerera gusasa hasi ngo bavuge bose ukuri basabane imbabazi biyunge, kubera ko hari uwavuze ukuri undi bitewe n'impamvu ze bwite cyangwa wenda yarashutswe akaba yatanga amateka ukundi atabaye, uwatanze ukuri asigara abogamiwe, ntabasha kwiyunga n'uwo wundi uri kumubeshyera. Hakaba n'abandi batabonye ubucamanza bambe ubutabera. Mu butabera rero niba njyewe nariciwe, nkaba ntafite uburenganzira bwo kuvuga ku gahinda kanjye, nkaba ntafite uburenganzira bwo kwibuka abanjye, nabyo bizangora kugira ngo niyunge na wa mugenzi wanjye we wabonye ubwo burenganzira bwo kunamira be, cyangwa se akagira n'uburenganzira bwo kubona ubwo butabera. Akaba ariho rero tubona ubutegetsi n'ubuyobozi bwagombye kugiramo ububasha bwo kugira ngo bufashe n'abo baturage kwiyunga, kuko leta ingamba zayo za mbere zagombye gushimangira no gushyigikira ko ukuri kose kugaragara, uko kwaba gusa kose kwagombye kugaragara, kugashobora kuvugwaho. Noneho uko kuri twamara kukurenga, akaba ariho ubutabera mugenzi wanjye Eugene yavuzeho bushobora kugerwaho, kubera ko icyo gihe buri wese azabona ubutabera bujyanye n'ibyo yaba yarakoze cyangwa byamukorewe. Hari wabikomojeho na Eugene ubimubazaho, hari n'inzego za gacaca ziriho ubu ngubu zica imanza, ariko bazifashe ziturutse kuri gacaca ya kera yo mu muco wa Kinyarwanda. Gacaca ya kera yo mu muco wa Kinyarwanda ni nk'aho yari sisiteme yo kwiyunga yo mu muryango. Kubera iki mu muryango? Kubera ko mu muryango nta muntu ubogamirwa, abana bose bakundwa kimwe. Niba wareze mu muryango mwese muravuga buri wese, noneho mugahanwa kuri nivo yo mu muryango, uciwe ikira akagicibwa akakiriha, ubuzima bugakomeza, mugasaba imbabazi mugakomeza. Uretse gacaca rero iyo uko yafashwe n'uko imeze muri tradition, iyo bayubahiriza bakayikoresha koko, twe twemera ko ubwiyunge buba bugeze kure mu Rwanda, ariko siko byakoreshejwe. Gacaca yabaye manipire. Ariko gororera ubwiyunge buba bugeze kure mu Rwanda. Ejo bundi kuri raporo basohoye hashize nk'icyumweru bavuze ko ubwiyunge ngo buri kuri 94%. Nibyo byose Marie Jose yavuze ati birafifitse, ukuri kuri mu Rwanda nyakuri kurabaze, imibare basohora n'ukuri birabaze. None si yo turi kubona abantu mu biganiro twarangije Vice Perezida yavuzeho, twagiye twibuka mu mateka abantu kugera n'ubwo batari bemererwa kunamira babo. None si uko kuri twaba tugeze kuri 90, hari abantu barenze 50% mu Rwanda batari bemera kunamira babo. Ntabwo bishoboka. Uko kuri kwese kwashoboka gute umuntu atari yemera kuvuga ko yiciwe na kanaka kubera ko justement bishyira leta iri ku butegetsi mu bibazo. Rero uko kuri ntaho kwari kwagera, kandi nkomeje rwose gacaca iyishyirwa mu bikorwa nk'uko gacaca nyarwanda ko kwikora, ukwiyunga n'ubumwe biba bigeze kure, ariko ntago twabikundiwe. Akaba ari cyo gacaca yaragobetswe, noneho ahubwo ikaba mu nyangire, ikaba kunyuzwamo kubera ko utavuga rumwe n'ubutegetsi, ikaba kubera ko na mugenzi wawe rega muturanye n'umuturanye niba ashatse kugushyira mu bibazo nawe akakurega muri gacaca kandi bigafata. Gacaca byageze aho iba intwaro yo kurenganya aho kugira ngo ibe intwaro yo kurenganura. Ubwo rero twebwe akaba ariho tuvuga tuti ubwiyunge ntaho bwari bwagera, ahubwo ni gake gashoboka niko kagezweho, niko nabivuga, kubera ko n'abitwa ko bashoboye kuvuga ko hari ababiciye bakanagira n'abo banafungira. None se ntihari abacikacumu ba jenoside yakorewe abatutsi ubu ngubu noneho bari kwicirwa na FPR?
uwo nguwo yitwa ko yari yarabonye ubutabera, wenda n'abamwiciye barafunzwe baranahanwe, none ubu ngubu nawe arongeye noneho yicirwa ubundi bushya n'ahantu adashobora kurega. donc kumva ko n'abari barabonye ubwo butabera nabo bari gusubizwa inyuma. Ubwo rero ubwo bwiyunge bw'abanyarwanda buri kure, ariko njye navuga ko ku munyarwanda ku giti cye, ubwiyunge wenda ku giti cya buri muntu muri inisiyative ye yifatiye, none avuga ko bwateye imbere kubera ko buri munyarwanda atangiye kubona ko twese twarenganye kimwe. Buri munyarwanda atangiye kurambirwa kuba igikoresho cya politiki, akavuga ati ntabwo nzongera kwanga mugenzi wanjye, sinzongera kwanga umuturanyi wanjye hejuru y'uko abapolitisiye baje kunkorera izo manipulation zo kuducamo ibice kugira ngo nkwange hanyuma ejo nawe unyange. Abanyarwanda rero njye mbona ahubwo barateye iyo ntambwe yo kurenga ayo macakubiri abayobozi abategetsi bakunda kubazanamo, ariko nabo bari kubizira noneho, ahubwo nicyo kibazo. Ubu butegetsi buri kugenda bubibaziza umunyarwanda ushatse kuvuga ati murekeraho, mwaratuyobeje, njyewe mugenzi wanjye ndamwakiye kandi ndamwemeye, nawe ubu ngubu ubutegetsi buri kubimuhanira. Ubwo rero uri kumva ko ubwiyunge buracyari kure kuri nivo ya leta, ariko ku muturage njyewe nemera ko abaturage bo mu Rwanda imbabazi barazihana kandi barasabana, ahubwo n'ubutegetsi butabemerera kubibaho. Urakoze Gloria. Mbese uravuga ko politiki itabyivanzemo ubundi buriya bwiyunge bwashoboka? Yenda avuga ko politiki itabyivanzemo abanyarwanda baba bageze kure cyane mu bwiyunge, kuko abanyarwanda ntabwo ari abantu baba b'umutima mubi ntanzika bagira. Iyo politiki itabyivangamo mu buryo bubi, kuko rega ntitukavuge politiki nk'aho politiki ari ikintu kibi gusa. Iyo politiki itabyivangamo mu buryo bubi, mu buryo bwo kumanipira, mu buryo bwo kwigarurira ibintu gusa ngo birebe muri intere zabo, u Rwanda ruba rugeze kure mu bwiyunge. Urakoze cyane Gloria. Fidel Kabera, nakomeje kukureba, ntabwo nabonye n'ibintu binyeganyega, ariko ndakureba nagira ngo ari ubutabera, ari ubwiyunge, byose birashaka kugira ngo abanyarwanda bagire ubumwe. Fidel Kabera. Urakoze Gaspard. Nkurikije neza bagenzi banjye babivuze neza, urebye bisa naho banabirangije. Hatangiye visi perezida watangiye avuga ku bijyanye no kwibuka. Ibyo byose iyo abantu mu kwibuka, mu gufatana mu mugongo, naho biba bitangiriye, kuko iyo abantu batangiye bamwe bavuga bishyira mu mwanya w'abandi, bakumva umwe akumva akababaro k'undi, hakaza ibyo kubwizanya ukuri Marie Jose yavuzeho. Abantu iyo babwizanya ukuri bakuzuzanya, hakaza bwa butabera Eugene yavuze, bukaza ari ubutabera bwunga, ari ubutabera buhana buhanura, buhana busubiza abagarura abantu ibumuntu, niba ariko nabyita. Ibyo byose byubaka, bizana kondisiyo z'ubwiyunge nk'uko Gloria yabivuze. Mu by'ukuri ni ibintu byose byuzuzanya. Ubwo bwiyunge rero iyo buje, abantu iyo bibonye basa naho bakuyeho imipaka yose yabatanyaga, nta kiba gisigaye, baba bagana ku bumwe. Ku bumwe nshaka kuvuga hano ni mu cyongereza hariyo bavuga one nation. Ni abantu bumva hari politiki abanyarwanda bazanye, ariko byose ni hamwe. Gloria yarangirije avuga ngo iyo hatabaho abanyapolitiki babishyira mu nyungu zabo bwite, ibintu bimwe biba n'ubwiyunge buba bugeze kure. Nanjye ndagaruka, ubwo mvuze one nation mpita ngaruka kuri ya politiki ya ndi umunyarwanda FPR n'agatsiko kayo bazanye, ariko bayizana bayikoresha uko bishakiye. Ariko byamyeho muri politiki yo mu Rwanda, hari amagambo meza yagiye akoreshwa, hari ibintu byinshi byagiye biyitirira cyangwa bigatwarwa mu buryo bunyuranye. Ubu ntawe ushobora kuvuga ngo abantu nkuko bavugaga, wenda ukavuga uti mbere kuri urugero rwa hafi, wenda iyi politiki yitwa ndi umunyarwanda. Politiki ubwayo, inyungu bwite z'abantu zatumye itaganisha aho byagakwiye kugana.
ariko nibwo bumwe bw'abanyarwanda umuntu yashatse yagakwiye kubaganaho. Niho iyi shominama tuvuzeho iva ku bijyanye no kwibuka no gufatana mu mugongo, kuzuza, kubaka ubumwe, kwicamanza, byose byaganaga guhuriza kugira ngo abantu bahurize hamwe, bibone mu gihugu bumva ari umwe, basangira ibyiza byose rw'igihugu mu kigero kimwe, buri muntu yumva ntaho ahejwe mu gihugu, kugira ngo nuvuga umunyarwanda umuntu yumve yishimiye kuba umunyarwanda, ari fiyeri kuba umunyarwanda. Ntihaze bya bindi by'amacakubiri ujya kuvuga umwe akavuga ati uzi ico ndico gamwa, cyangwa se undi avuga ati hazi ibinyini bwo n'iby'abanyenduga n'abakiga, ubu hazi iby'abahutu n'abatutsi, hazi ibyo mu kazu ko kwa kanaka, ubu noneho hiyongereyeho n'ibindi ngo bavuye za hehe hari n'indi mvugo bavuga ngo ntunyibeshyeho. Hari indi mvugo bavuga ngo ntunyibeshyeho. Ngaho urumva ko ibyo byose ni ibintu byo gucamwo ibice abanyarwanda, byavanye ubumwe mu banyarwanda. Ariko politiki ikwiye ibyo byose uhereye no ku kwibuka, kuko wenda turi mu kwezi ko kwibuka, mbirangize wenda kubivuga ntabwo ndi kubivugira muri cadre nziza, kuko ndabivuga turi kuvugira hano muri cadre y'ishyaka, muri cadre ya FDI, donc turi muri politiki. Ariko umunsi ibi bintu byo kwibuka bizavanwa mu banyapolitike rwose bikava muri, yego politiki igomba kubikurikira igaha abantu urubuga rwo kubikoreramo, ariko nta marangamutima ya politiki na make yakwiye kuza muri ibi bintu. Nta nyungu za politiki zigomba kuza inyuma y'akababaro k'abaturage. Abanyarwanda barababaye, abatutsi barishwe bazira ko ari abatutsi, abandi nabo babigenderamo kuko basa nabo cyangwa iki, abahutu nabo baricwa bazira ko ari abahutu, n'abatutsi bamwe babigenderamo kuko bari barabakurikiye cyangwa bari inshuti zabo babanaga nabo. Nanjye rero aho ngaha ndagira ngo nongere mvuge ngo ikintu cya mbere gikwiye ni ukuvana amarangamutima n'inyungu zose za politike mw'ibi bintu byo kwibuka, byo kubaka ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda. Politiki ikabaho kugira ngo itange urubuga rwo kugira ngo abanyarwanda babashe kwiyubaka, ariko abantu ntibaze mu nyungu zabo bwite, nk'izo gacaca zaje no gukoreshwa mu nyungu z'abaturage, zikaza ari za Munyangire na Muhati Gicumuro. Bijye ku ruhande, abanyarwanda bumve bongeye kubana nk'abanyarwanda, basangira ibyiza byose by'igihugu ku buryo busaranganyijwe, bagira ubutegetsi bubahumuriza. Umva ari nacyo ngewe nagarukiraho, nicyo nasorezaho. Twebwe nka FDI icyo tugamije ni ugushyiraho ubutegetsi buhumuriza abanyarwanda, bugaha abanyarwanda urubuga rwo kwisanzuriramo kugira ngo bo ubwabo bihe icyerekezo, kuko abanyarwanda nibo ubwabo bireba. Ubwo nibwo bumwe twifuza, ni igihugu buri munyarwanda yisangamo, akumva yishimiye kuba umunyarwanda, akareba mugenzi we akumva amwishimiye, kandi bakumva bose bafataniriza hamwe kubaka ejo hazaza, guteganyiriza abana babo. Ndumva ari aho ngaho nagarukira. Urakoze Fidel Kabera. Nibutsa abadukurikiye ko Fidel Kabera ari umunyamabanga mukuru wa FDI Inkingi. Reka rero dusoze ariko iki gika kirakomeye, igika kirimo ubutabera, kirimo ukuri, kirimo ubwiyunge buzagera ku bumwe. Ni ibintu bikomeye cyane rero, ni porogaramu ya politiki y'ishyaka. Reka tureke Placide Kabera asoze nk'umuntu uhagarariye FDI Inkingi, ni visi perezida wa FDI Inkingi. Ni ikiga gikomeye cyane. FDI izabisoza ite dukurikije ibyo mumaze kuvuga byose, kuko kubishyira mu bikorwa ntabwo ari ikintu cyoroshye. Placide, ndagira ngo usoze iki kiganiro. Ku kibazo rero ubajije uti ukuri, ubutabera, ubwiyunge, ubumwe, ni ibintu bitoroshye. FDI mubona ibyo bintu bizakorwa gute koko? Hari ibintu Gloria yavuze bivuga neza cyane, na Secrétaire General abisubiramo, ni uko burya abanyarwanda bahaye urubuga ibintu babyikorera ubwabo. Ibi bintu biroroshye cyane ku banyarwanda. Ibi abanyagitugu, ntabwo ndi bita abanyapolitike, ndakeka ari abanyagitugu, niba mfite babyivangamo bakaza bakabigira ibintu bikomeye. Naho abanyarwanda ubwabo bahaye urubuga bakiganirira hagati yabo, babigeraho nta kabuza. None se uyu munsi nuva Gloria yabikomoje ati abantu ku giti cyabo bateye intambwe zigaragara zo kwiyunga, abantu barashakana hagati yabo,
bya bindi bya munyangire bakabirengaho, ugasanga yewe niyo mu muryango wasanga hari umuntu umwe bidashimishije akageraho akaganzwa, cyangwa wenda akaganza ariko ugasanga nawe bimugoye, ariko usanga abanyarwanda ku giti cyabo ari bo bafite iyo nkoni, ako kabando kuri urugendo rwasozwa vuba cyane. Aha rero duhere nko ku kuri, buri munyarwanda bamuhaye urubuga rwo kuvuga ukuri yabonye, atari bya bindi baza bakabashyira hariya bakabigisha ibyo bajya kuvuga, ibyo bajya kubeshya mu nkiko bashinja abantu ibinyoma, cyangwa se bashinjura mu binyoma, cyangwa se ngo bamuhaye amafaranga y'ibiki. Ibyo ni ibya corruption nyine, nabyo birumvikana ko nabyo bizamo. Abanyarwanda bakavuga ukuri babonye, ibyo byakwihuta cyane. Kandi buryo ukuri uba wamaze gukora icya kabiri cy'ubutabera. Iyo ukuri kwamenyekanye, ibisigaye mu butabera wenda no gutanga ibihano, cyangwa gutanga impozamarira cyangwa indishyi z'akababaro, ariko umuntu aba yamenye abakoze ibyaha. Ubwo rero ukuri kujyana n'ubutabera cyane. Kuri twe rero ikintu nyamukuru ni uguha urubuga abanyarwanda, kubaha urubuga rwose. Kabera bivuze neza ati ntabwo ibi bintu byagombye kuzamo politiki cyane. Ahangaha mu mbabarire ntindeho gatoya ntange urugero rw'ukuntu politiki yica ibintu, cyangwa se abanyagitugu bica ibintu. Simbita abanyapolitike, kubera ko umunyapolitike nyawe aharanira icyiza cy'umuturage, imibereho myiza y'abaturage. Donc ntabwo ashobora gukora ikintu kibabangamiye. Ababikora ni abanyagitugu baba bazi ko nta butegetsi babona badakoresheje igitugu. Abo dufite urugero rugaragara cyane ni FPR Inkotanyi. Aha rero ku bijyanye no kutivanga mu bintu, en fait hari ikintu bakoze cy'umutego uteye ubwoba. Donc ni ukuvuga gushyira mu banyarwanda yuko umuhutu atagomba kumva akababaro k'umututsi, n'umututsi nawe akaba adashobora kumva, atagomba kumva akababaro k'umuhutu. Noneho ugasanga ba bantu bababaye, biciwe cyangwa barokotse, nibo bahanganye hagati yabo. Iyo ni politiki ya FPR Inkotanyi. Mbese bashyizemo urukuta kugira ngo batavugana. Voilà. Ni ukuvuga ko urwo rukuta rurabafasha kugira ngo bakomeze bagumane ubutegetsi. Icyo kintu bagumane ubutegetsi. Ni ibyo ngibyo, kubera ko baramutse abababaye bashyize hamwe, FPR nta n'iminsi ibiri yabona ku butegetsi. Mbahaye urugero rwo mu buzima bwa buri munsi, ni ukuvuga ati yewe umwana twakuranye, twakinanye, twari nk'abavandimwe, ndabafite benshi bapfuye bishwe muri jenoside yakorewe Abatutsi. FPR igashaka kuvuga ko abo bantu batagomba kumbabaza kubera ko ngiye ntari umututsi. Ibyo ngibyo byabayeho. Twigeze kujya kwibuka muri ibuka hano i Buruseli, baduhamagarira abapolisi ngo nibadukuremo ngo tugende, batubuza kujya kwibuka kubera ko tutirirwa twamamaza ibyiza bya FPR Inkotanyi. Icyo rero ni ikintu gikomeye cyane cyo kuvangura politike n'akababaro k'abanyarwanda. Nta nubwo ari politiki, ubunyagitugu n'akababaro k'abanyarwanda. Umuntu akongera akaba umuntu, ikintu kibabaje kikakubabaza nk'umuntu. Abantu biciwe nturebe amoko cyangwa iki, ukemera akababaro kawe. Byose uri kureba amoko kubera ko wenda ari yo bazize, ariko rero ukibuka ko ari abantu. Ya nshuti yawe yabiguyemo, ntabwo hari umuhutu waguye, simbizi, waguye muri Kongo cyangwa waguye muri za Byumba na he tutari tuziranye. Ngo ntabwo ashobora kumbabaza kurusha wa mwana w'umututsi twareranywe twakinaga. Ntabwo bishoboka. Ndabafite hano ushobora kubaha amazina nubwo atari ngombwa hano. Donc icyo rero cy'ubumuntu kigomba kugaruka, ibyo bya politiki bikajya ku ruhande, ukagera ku butabera. Rero mbese wakoze biriya by'ukuri, wakuye mu bya politiki, ubutabera bwakwihuta kubera ko umuntu araza akavuga ibyo yabonye, n'uwakoze ibyaha agatinyuka noneho kubivuga. Burya ikintu gikomeye cyane cyabujije n'ukuri muri ibi byabaye mu Banyarwanda ni iki? Nuko abantu bashakaga kuvuga ukuri bagezeho babona mu by'ukuri abantu badakeneye, atari ko bakeneye, ahubwo bakeneye kumvisha abantu no kubashyira ku ruhande kugira ngo bigumanire ubutegetsi. Ntabwo bashakaga ubutabera. FPR iza gukora ishaka ubutabera bwa nyabwo,
abantu benshi b'abahutu bari kuvuga ibintu babona ariko abahutu aribo batahigwaga icyo gihe nibo babonaga ibiri kuba ibyo bari kuvugisha ukuri ariko hari n'ababigambiriye rwose harimo n'abategetsi harimo n'abasirikare bari bafite kujya kuvuga ibyo babonye bakaba batangabuhamya ariko bamaze kubona ukuntu FPR bikoresha mu buryo bwo kugumana ubutegetsi baravuga bati ati niba ari ibi rero ibi ntabwo ari ubutabera ntabwo ari ukuvugisha ukuri ahubwo ni mu nyangire ni mwumvishe ni mu nyicire babiva mu buryo ariko ukuvuga abo bantu baracyahari bamwe na bamwe abataritabye Imana baracyahari uyu munsi bashobora kuvuga ukuri babo nemeza yuko kuri jenoside yakorewe abatutsi n'ukuri kuri jenoside yakorewe abahutu n'ukuri ku bantu ku bundi bwicanyi bwagiye buba ntabwo kuramenyekana kubera izo mpamvu zo kubishyiramo politiki kuri wowe mbese no kuvuga ko kabera yewe ntabwo byoroshye Kayumba wowe kuri wowe no kuvuga ko hari abahutu bazi ukuri hari abatutsi bazi ukuri abo bantu bombi bavuze bati ni muduhe urubuga tuvuge ibintu byacu ni bwa bumwe ni bwa bwiyunge ni icyo ngicyo nangiye kugeraho rwose uramfashije cyane ni ukuvuga ko niyo mpamvu FDU inkingi yifuza gutanga urubuga ku banyarwanda bakaza kwivugira ukuri kwabo bakaza kwivugira akababaro kabo nta munyapolitiki ugiye kubyivangamo ikintu cyonyine abanyapolitiki bagomba gukora ni ugutanga urwo rubuga tugashyiramo imisoro y'abaturage ni ukuvuga icyo gihe wa mugani n'abanyapolitiki bafata icyemezo cy'uko hagiyemo imisoro y'abaturage kugira ngo izo mbuga zibeho bazikore hagira abakozi bahembwa etc kugira ngo bikunde nicyo cyemezo cyonyine abanyapolitiki bagomba gukora naho ibindi bigomba kuba totalement independent ni ukuvuga bigomba kwigenga bigakoreshwa n'abaturage aho rero nkaba narangiza mvuga ko urwo rubuga rumaze kubaho ubwiyunge ubumwe ibyo ngibyo sinzi niba tugomba no kubirema birahari biturimo twese iyo mpuye n'umunyarwanda hano Buruseli cyangwa n'ahandi ntabwo ikintu mubonamo cya mbere ari ubutu cyangwa ubututsi cyangwa ubutwa mubonamo umunyarwanda uri kuvuga ikirimi cyanjye bikashimisha tukajyana mu rugendo tuganira ibyo rero biturimo deje ahubwo iyo dutangiye noneho kuvugana ibya politike ugasanga noneho bitangiye kuba nako si ibya politike n'iby'ibinyagitugu kubera ko ibya politike ubwo twavuga imibereho myiza y'abaturage ariko ubu iyo dutangiye kuvuga nyine ukuntu bamwe bica abandi bicwa ukuntu babihisha icyo gihe ibintu bimera nabi ubwo rero narangiza mvuga nti nka FDU inkingi icyo twifuza kuri buri munyarwanda ni ukureka ni ugushyira kure abanyagitugu n'abantu bashaka kumukoresha kugira ngo bikubire ubutegetsi ahubwo akemera kuba umunyarwanda akemera kuba umuntu agakoresha ubumuntu bwe bukaba ari bwo buba ryatara rimumurikira mu rugendo abanyarwanda twese turimo rwo kubaka umuryango wacu nyarwanda murakoze cyane ndagushimiye Placide Kayumba ndagushimiye nawe Fidel Kabera nimwe mukuriye FDU inkingi n'abarwanashyaka banyu Marie Jose ufite amahoro Nsanzimana Eugene na Gloria Wishema Singima ndabashimiye cyane kuri ibiganiro mwakoze kugira ngo uretse ko byerekanye umurongo mugari FDU ihagazeho ariko byanahuguye n'abanyarwanda bitanga n'inama uko twakubaka igihugu cyiza aheza hejuru y'igihugu cyacu murakoze cyane rero ngaho ndabashimiye urakoze cyane Gaspard urakoze nawe Gaspard